Kuva nakubwira ko ngukunda, mpamya ko bitazahashira, yeah. Nuko nta segonda rishira ntagutekerejeho, nikaba nibaryana inzara, yeah. Abarwayi mwese mwitegure mujye ku murongo, rutangire mu kanya. Kuva nakubwira ko ngukunda, mpamya ko bitazahashira, yeah. Nuko nta segonda rishira ntagutekerejeho, nikaba nibarya. Baba we, nje kwisiramuza mbasanze abakobwa beza. None Mana yanjye, Yesu we, Mana we! Ariko ntacyo si ubundi ndisiramuza, uratseka bishire, kandi hapfa n'uwavutse sike cyane. Dushwana kandi njye nawe dukundana, reka yo bavuga tubane, ngo nari wowe wandemewe, ndacyari wa wundi. Abantu hamwe ntabwo mukibaho. Njye ntabwo naje hano nje gukina. Hanyuma se ukaza imbere? Gusa n'ibindi bikorwa noneho niba ari ibidayimoni bize uje kwivuza sike. Sister, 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 ahangaha se barasiramu? Njyewe urabona nyifite ku buryo namenya ikibazo cyawe? Yo, humura, munone baraje bawe. Umunoni? Munone nyine. Njye nditahiye, nifitiye ubwoba. Simba batangiye kubabazanya, njye biravamo. Simboke kapanzi. Karame muga, ndaje. Musore, ngo urwaye iki? Urwaye mu nda muga. Mu nda? Urwaye mu iki? Ndwaye ikibada muga. Navuye mu rugo bambwira ngo ndwaye ikibada. Niyo ndwara ni uko iri gufata abantu bose. Muga, ndarwaye, fasha muga. Ikibada? Umusore nkawe? Yesu mwana sha, ihangane, ndagusubiraho mu kanya, wowe jya ku ruhande. Hepa ikirenge, hepa ikirenge, injira. Mwiriwe mugabo. Neza. Urwaye iki? Rero muganga, ukuntu ibintu bimeze, ndakubwiye gutera. Okay. Nakubise iminyerezo cyane, none mu matako ntihakegerana. Wiki? Iminyerezo? Iminyerezo nyine, nese ugeze aho ngaho ntayo uzi? Amahinga data wa mukobwa, wansobanuriye neza, iminyerezo ntayo nzi, wansobanuriye neza. Ampaye nka data, ubu se ko ari ibanga kuko ndabiheraho Imana yanjye nyine muga, ni imitezi. Awe awe ya sha, wegera, ndakubonera imiti mu kanya, jya ku ruhande, ntujye kure, ntujye kure kabisa, twabaye benshi ra. Sadiki Bikorimana, mwinjire vuba, mwabaye benshi, mwinjire vuba. Mwiriwe muga. Mwiriwe neza. Muga, ndarwaye. Urwaye iki? Nyine mfite ikibazo. Ikibazo cy'iki wa mukobwa? Niyo nshaka kwanga. Sinzigenze nte? Ziranje. Daho ugenda ugure jirete. Ko zikomeye se? Ugenda ugure n'umuhoro. Shara n'agakorogate. Irakureba. Urakoze. Amahinga data, abantu bari kujya kubivuza ahantu bose bameze nk'abasazi, umwe ujya kuvuza inshaha kwa mana yanjye. Sekateri, injira vuba, injira sekateri. Ati nawe urwaye iki? Ni njyewe. Nyine wowe, nyine wowe, nyine wowe ni iki? Si ubu yamaze kumvisha. Mfite umwanda nyine hahandi hepfo nyine hanjye nyine, ariko nje kwisiramuza. Wiki? Nje kwisiramuza nyine. Umusaza nkawe? Nyine se nyine ko ariko imyaka nyine yamfashe nyine, minisiteri y'ubuzima yaratubwiye ati ngo tune nyine ngo twisiramuze. Minisiteri y'ubuzima nuko yavuze. None se nyine narinje nyine ngo musiramuze. Bose basiramura uruhinja wari uri? Igihe nyine nari ndi mu cyaro, nari ndi mu cyaro. Taha nyine bagukorera akazi, taha. Cyariya zamuka ushambure ya gatanu nyange, hejuru, hejuru. Mwese mugamuterana. Zamuka, mwabaye byinshi, mwabaye byinshi. Babiryana, nditahira njyewe. Queen Mufaso, ninjira, kurikira umurongo. Nyine nawe mfite ikibazo. Ufite ikibazo buko ki wa mukobwa we nawe? Maze iminsi naseka. Data, none ashaka kunkorera iki kandi? Ndashaka mu imiti. Zamuka, urabikorera byose. Abakozi. Yego. Fatira. Mariza uku, injira vuba, injira vuba buriya. Ah, muganga. Ndakumva. Bimeze bite? Ntaribi. Muganga, mfite ikibazo. Ikihe? Ntumene umutwe nk'abasazi bose bavuye ahangaha. Abasazi njye nawe ndi umusazi uzaca n'ahandi aho. Muganga, ngiye ndwaye ijisho n'ugutwi, amatwi yombi yarambye. Amatwi yombi? Ijisho uraye ni irihe? Niba ari iri shamuga, ni ukuri kw'Imana ntabwo mbizi. Ariko simani, abantu nkamwe mwese babakeneye indera.